Allow me welcome the performer number six. Luelo on the stage. Let me hear your voice say Luelo, Luelo, Luelo. Yo, amazina yanjye asanzwe ni Rugwiro Bertrand, ariko ayo banzi ni Luelo. Munyemereye DJ yabikora tugatangira kabisa. Yeah. Tumwere ku rukundo, sibyo? Mwese gutya, mwese gutya. Mwese gutya. Yeah, okay. Bayita umusozora. Wowe ntega amatwi gusa, nta kindi usabwa. Okay, let's get it. Okay, let's get it, let's get it. Wam, ngo ndibuka bitangira mama arimo ansabira, njye nabifataga nk'imikino kandi ari inzira, inzira imurikira mu nzozi narotaga muzika nicyo nzira mu buzima nzajya nimara kwamamara, nzajya mbataramira mu muziki usukuye, n'abatemera bazemera mu mazina mpamagarwa, rero niryo nemera ababyeyi amazina banyise ni Rugwiro Bertrand. Njye sindi ikirararata, ndi umurapa rasita w'umupasita, njye nemera Imana nubwo ubona bitansa, njye sinjya nk'ikibaba kinupatana ifanta nakabije n'isoda, ntabwo njye nirara nubwo ndi umuhasira, nambaraga z'umukara buri uko ndirimba amaraso aratukura, nabimenye nkomereka gusa yuma mu mukara gake gake agakomera nabadamunombera bakubataramira amenyo mu kanwa ngo abe yabasha kwirumira. Niba ugikiri igitwa ntabwo urakomera, uracyafite ubutesi n'amashereka bidashira, niba wowe ugitetera ababyeyi uracyakura, uracyafite kivugira niyo ngingo ikurengera, niba ugihamagarwa ukaba utaritabayora uracyari kugahera ntabwo urasirimukara. Amashyi menshi. Ratanda umusaza. Let's get it, bro. Yo DJ, byarangiye kabisa. Amashyi ya Bertrand yehe. Uretse gatoya hari akantu yansayemo ngo rap rap ni mireke mene. Ati njye sindi ikirararata, ndi umurapa rasita w'umupasita, njye nemera Imana nubwo ubona bitansa, njye sijya nk'ikibaba kinumfatana ifanta nakabije n'isoda. Wow. Amashyi ya Bertrand yehe. Man, Meiro, niba wakomye gira gutya. MSA stand up. Iyi ni rap ya Musanze. Ndakeka ko iyi ari rap nyarwanda, man. We have to get up. Tugomba kuba rap ya danger mu gihugu, sibyo? Sibyo? Reka babwire akantu gatoya. Wakunze icyo kurya hariya, washimye serivisi z'icyo kunywa ndetse n'icyo kurya, n'ahandi ni muri Jolly Birds, bafitiye sauna, massage ndetse na serivisi zitandukanye hano muri Musanze. Ni mu Kizungu, uciye muri wa muhanda muremure uhita uhagera, sibyo? Ah?